Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Inkuru ya Balamu na Baraki turayikomeje. Uyu munsi rero tugeze ku murongo wa 20. Balamu ahana urupfu rw'abanzi ba Isiraheli. Balamu arongera areba Abamaleki maze abahanurira muri iki gisigwa agira ati: Amaleki ni igihangange mu mahanga, ariko amaherezo yayo ni ukurimburwa. Arongera areba Abakeniti maze abahanurira muri iki gisigwa agira ati: amazu yawe arakomeye, n'icyari cyawe cyubatse ku rutare, ariko Kayini azakongorwa n'indimi z'umuriro, nibishyira kera Ashuru ibagire imfungwa. Arongera ahanurira muri iki gisigwa agira ati: mbega ibyago, ninde uzarokoka ukuboko k'Uhoraho? Dore amato araje avuye i Kitimu, abanzi bazakandamiza Ashuru na Eberi, ariko nabo ubwabo imbere yabo hari imanga. Birangiye Balamu arigendera asura mu gihugu cye, Baraki nawe anyura indi nzira arataha. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Iki gisigwa rero kiratubwira ukuntu Balamu ntabwo yerekeyeho kuvuga haleluya, kubera ko Imana yari yamubwiye n'ibindi agomba kuvuga. Bityo rero umuhanuzi ntabwo agomba guhagarara guhanura igihe Imana itaraceceka kuvuga. Niyo mpamvu rero twebwe tutagomba kuvuga ngo kucya gihanura, kucya kivuga. Umuhanuzi tujye tumureka hanure uko Imana yamushoboje, uko Imana yamubwiye niko agomba kubihanura. Haleluya. Balamu rero ahana urupfu rw'abanzi ba Isiraheli. Ni ukuvuga ngo abanzi ba Isiraheli bari bahari. Haleluya. Kandi Imana itanga umugisha irizi ko n'abanzi ba Isiraheli bahari, ariko yabwiye Balamu ngo bambwirire ko ibyabo birangiye. Haleluya. Haleluya. Bambwirire ko nubwo bakomeza kureba ku ba Isiraheli batazakomeza kwanga abana banje. Nawe rero muvandimwe, uyu munsi hari iki Imana yakubwiye ku buzima bwawe. Irakubwira iti: rero mwana wanjye, nubwo ubona bimeze kuriya, ariko humura, ndaje kandi ndagutabaye. Haleluya. Ihangane utegereze Imana. Njya mbwira abavandimwe, ni mwihangane mutegereze Imana, kandi koko nta kindi kintu twakora uretse gutegereza. Erega Imana ni umushobora byose, Imana ni umubyeyi, kandi Imana ni umutegetsi. Haleluya. Niyo nyiri ubuzima, igihe yashakiye yarabuduhaye, igihe uzashakira uzabwisubiza. Bityo rero ntabwo dukwiriye kubigira ibintu birebire. Nsigaye mbwira abantu ni urugendo mvuyemo, ishuri nsohotsemo rinyemerera kubwira abantu ko bagomba kwihangana bagategereza Imana. Nibyo hari igihe urwana ushakisha igisubizo, ariko hari n'igihe ubona ko ugomba kwicara ugategereza icyo Imana yagennye, kuko nta kundi kuntu wabigenza. Kandi kugitegereza ntabwo ari ukugitegereza nyakwijujuta. Nka Yobu ugomba kwiga guturiza ku Mana no gukomeza gusenga. Birumvikana dusengana umubabaro n'amaganya, ariko ngewe nabonye ikigeragezo kijya kurangira ugera ukanakishimira ukumva kiranaryoshye. Iyo utaragera kuri urwo rwego rero ujye umenya ko iki kirimo pe. Burya iyo ikigeragezo kijya kurangira, ku musozo w'ikigeragezo hararyohera. Uravuga uti nta kundi nyine, narakubititse, narabyakiriye, nta kundi nyine. Ku musozo mbese uba wumva uvuga uti nta kundi. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, hari abanzi bacu. Abo banzi bacu rero tugomba kujya dusenga dutegereje igihe Imana izaba dukurira imbere. Ntabwo twebwe tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo babanzi bagende, kuko uko turwana tugira ngo tubirukane kuri twebwe, ni nako turushaho kwiyanduza ndetse no gutinda mu kigeragezo. Haleluya. Hari abantu benshi batinda mu kigeragezo kubera gushaka kwirwanira kugira ngo bagisohokemo. Balamu rero abwira Amaleki, aramubwira ati: ni igihangange mu mahanga, ariko amaherezo yayo ni ukurimburwa. Haleluya. Koko turwana n'ibihangange. Hari abantu baturi imbere ari ibihangange pe. Kuba igihangange mu mahanga ni ukuvuga ngo ni ukuba n'ayo mahanga yose akuzi, mbese ni ukuba waramenyekanye. Ni kwa kundi nyine ushaka kuba hari umuntu ukwanga muvandimwe,
ubwo wowe uri umuyisiraheli nyine. Uwo muntu ukwanga rero akaba ari igihangange mu mahanga, akaba ari umuntu uzwi, mbese utambuka bigakunda kandi ukora bigashoboka, akaba azwi muri ubwo buryo. Ariko Imana ikavuga iti uko biri kose, nubwo waba igihangange wa muntu we, nubwo waba Goliyati wa muntu we, Dawudi agiye kukwica. Haleluya. Kandi gupfa kwa Goliyati wongere wibuke yuko kutasabye imbunda nini, kutasabye bya bitwaro bya kirimbuzi, ahubwo Goliyati yishwe n'akabuye kari mu muhumetso. Bivuga ngo iyo Goliyati igihe cye kigeze cyo gupfa, Imana iramuhirika. Haleluya. Imana iyo igiye kumuhirika rero izana Dawudi ufite umuhumetso, ufite ibuye mu muhumetso. Noneho Dawudi akitirirwa kwica Goliyati kubera ko hari icyo Imana yageneye kuzakoresha Dawudi. Ubwamamare bwa Dawudi Imana yagiraga ngo bubeho, ihitamo kubigenza kwa kundi. Ariko mu by'ukuri ntabwo Goliyati yishwe n'ibuye rya Dawudi, ahubwo yishwe n'imbaraga z'Imana. Haleluya. Ni ukuvuga ngo Imana yaragiye ishoboza Dawudi mu gihe abantu babonaga afite umuhumetso, mu gihe abantu babonaga afitemo ibuye, burya Imana yari yamuhaye ibiremereye kurusha ibyo ngibyo. Mu yandi magambo, Dawudi ntabwo yari kwica Goliyati iyo Uhoraho aza kuba adahagaze mu ruhande rwa Dawudi. Dawudi ntabwo ari kwica Goliyati iyo Uhoraho Imana batamaze kuvuma Goliyati. Goliyati yaravumwe asigara ahagaze nk'igihanyaswa kwa kundi yarameze, ariko imbaraga zari zamaze kumushiramo. Haleluya. Nicyo cyatumye rero Dawudi amwica. Natwe rero haleluya duhanganye n'ibikomerezwa. Ahangaha ngo Amaleki ni igihangange mu mahanga, ariko amaherezo yayo ni ukurimburwa. Haleluya. Ni igihangange mu mahanga. Hari abantu baba ari ibihangange, wajya kureba ugasanga nta hantu namwe wahera ngo ugire icyo umukoraho, ahubwo ugahitamo kuba nka wa muvandimwe nigeze kukubwira wagiye kugurisha ishoka urwo rwenya nigeze kurutanga. Umugabo yari afite hari umugabo winjiraga mbese mu rugo rwe akajya kumusambanyiriza umugore, ariko nyir'urugo adahari. Noneho nyir'urugo baza kumubwira bati ariko uriya mugore wawe hari umugabo ugeze hano afite imodoka imeze gutya na gutya, araza agaparika hari iyi modoka tumaze kuyibona kenshi kandi buri gihe aza udahari, nuko tukabona rwose ko ari kumwe n'umugore wawe. Umugabo rero nyir'urugo nyine uwo nguwo aravuga ati nuko bimeze, ati buretse ngewe nzakwereka. Aragenda ashaka ishoka ayishyira hafi, aravuga ati njyewe muzamunyereke gusa, umunsi yaje muzabimbwire, hanyuma rero njyewe nge mwice, nzamwica, nta nubwo nzamusaba ibindi bisobanuro, nzamwicira. Noneho rero umugabo araza, wa mugabo nyine uza kwa wa nyir'urugo adahari araza. Abaturanyi rero b'abantu baba bavuga ayo makuru baba bahari, baramubwira bati wa muntu yaje. Aragenda agura ishoka arikokinga, aravuga ati mbese akiza ndahita mutema. Amutegera nyine ku modoka, aravuga ati naza kuko yagiye kujya mu rugo asanga wa muntu ari kuza, baramuherekeje. Aravuga ati reka ngiye mpagarire ku modoka, naza mu muntu ngira urutoki mumunyereke gusa. Nuko wa muntu araza rero, agiye kumugeraho wa mugabo uwo nyir'urugo nyine abona wa mugabo umwijirira mu rugo amurushije imbaraga, amurushije amafaranga, amurushije igihagararo, amurushije ubwiza, mbese arareba aravuga ati nta hantu ndi buhere, ahubwo ndahejeje. Noneho ahita amusanganira yihuta cyane kuko arahagaze ku modoka ye. Aramubwira ngo bosi ngo muragura ishoka se? Nawe wa mugabo wari uvuye mu rugo rwawe mugabo ngo tumva imbere, wari rese akubwiye ko ngewe nyene yishoka, ariko nk'ubu bugabo bumeze gutyo ngo bari ubwahe? Nuko naho uwo mugabo ngo bosi ngo rwose ngo mumbabarire ngo narakize ngo muragura ishoka. Ya shoka yari yapanze kumwicisha, yagiye kuyimugurisha. Kubera iki? Yararebye asanga ari ikigabo, ari yararebye asanga ari urugabo, avuga ati uruntu ruranyica, aho kugira ntabwo yihagazeho ngo avuge ngo rwose
ngo njyewe ngo kuki ntwari umugore avuga ati uyu muntu ninamwegera ahubwo aranyica, atangira gutitira. Noneho muri kwa gutitira azamwegera cyane, amuciriye bugufi ati mwaba muri buguri y'ishoka. undi kwavebe kweko ngo umugabo nk'ubu ngubu ngo bamuturuka kuko ntabwo yari amuzi. Ubwo rero ibi ngibi mbivuze nshaka kugira ngo mwumvishe ngo Amerika ni igihangange mu mahanga, ariko amaherezo yayo ni ukurimburwa. Hari igihe rero twebwe abayisiraheli tureba Amerika tugasanga tudashobora no guhangara kumwitegereza kubera ko ari igihangange, tugasanga icyo turi bukore kuri Amerika ari ukumugurisha hishoboka, kuko guhangana nawe ntabwo twabishobora. Imbaraga ziba zamukura ku izima ntazo dufite. Haleluya, ntazo dufite zo kugira ngo tumubwire ngo tuve imbere, ahubwo niwe utubwira ngo tumuve imbere tugahita twiruka. Muvandimwe rero, naho byaba bimeze gutyo, naho nguwo uguhambiriye, naho yaba kurusha imbaraga 100%, ihangane. Ejo narakubwiye ntari indirimbo nkunda kuririmba, nititiriza nawe Yeza kugirira neza nkuko yangiriye neza. Nukuri hangane, ihangane Yeza kugirire neza, ihangane Yeza araje abigenze neza nkuko nanjye yabigenje neza. Hari igihe rero tuba tureba Amerika wacu cyangwa se tukareba Baraka wacu tugasanga ari igihangange, ariko uyu munsi Yeza akakubwira ati uko yabareshya kose, uko yabangana kose, wibuke ko Goliyati yishwe n'akabuye kari mu muhumetso, akicwa na Dawudi wari umuntu uciriritse cyane. Haleluya. Twongere twibukiranye yuko Dawudi atorwa byari ibintu bikomeye cyane. Umuhanuzi yagiye kwa se wa Dawudi bakazana abahungu beza bakuru be, ariko Uhoraho ntiyagira uwatora muri abo. Noneho birangiye baravuga bati abahungu banjye ni abangaba. Umuhanuzi atariko muri aba nta numwe ndabona Imana yatoye. Bati hari akandi gatoya kamwe kagiye rwose kuragira kari inyuma y'amatungo, bati nimukazane turebe. Kaje rero ako ngako, haleluya, ka kandi bita ako ngako niko Imana yahaye umugisha. Haleluya. Kuko Imana yacu ntabwo ireba nk'umuntu. Haleluya, Imana yacu ntikora nk'umuntu. Ntabwo ari kwa kundi zareba ikavuga ngo igihagararo cyawe ni cyiza ngo ngiye kuguha umugisha. Oya, haleluya, iyo yaguhaye umugisha ireba nk'Imana. Haleluya, ikakwihera umugisha kuko ari Imana, maze icyo abandi bakora ni ukukukomera amashyi, ariko kuko Imana iba yabikoze. Haleluya. Naho bashaka kukugirira nabi kugira ngo bagukureho wa mugisha ntabwo uzakuvaho, kuko wongere wibuke ko Yosefu abavandimwe be bashatse kumwica kugira ngo icyitwa umugisha gihagarare, kuko ntiwahagaze kubera Imana. Haleluya. Umugisha rero uherekeza nyirawo, kandi nyirawo igihe cyose akiwufite ntacyo ashobora kuba. Haleluya. Narabikubwiye rero muvandimwe, ejo narakuganiriye nkubwira ibyanjye, nkubwira ibya Balamu na Barake, nuko turazenguruka tubijyamo byose. Haleluya. Kuko naragusabye uburenganzira kandi ndizera ko wabumpaye. Narakubwiye ntitugiye kujya muri Balamu na Barake, muri iyi nkuru tuyigumemo, ariko nzajya nyuzamo nkubwira amashimwe y'ibyanjye, kubera yuko iyo nkuru iyo ndi kuyiganiriramo nibuka n'ibindi Imana yankoreye. Haleluya. Bityo rero muvandimwe, nongera nkagaruka ku kintu cyitwa umugisha. Umugisha ni ikintu gikomeye. Nuba uri umunyamugisha uzica rwa Goliyati kandi ukoresheje akantu gatoya. Haleluya. Nuba uri umunyamugisha, Amerika wawe nubwo agaragara nk'aho ari igihangange, Imana izamumaramo imbaraga. Haleluya. Arongera areba Abakeniti maze abahanura muri iki gisigwa agira ati amazu yawe arakomeye, n'icyari cyawe cyubatse ku rutare, ariko Kayini azakongorwa n'indimi z'umuriro, nibishyira kera Ashuru ibagire imfungwa. Kuvuga ngo n'abantu bakomeye pe, bafite ihanga rikomeye, ndetse babantu uvuga uti abangaba ni bwa bwoko bwatoranyijwe mbese bukomeye bucinyiye mu isi. Hari abantu tureba tukavuga tuti bariya bo ni abanyamugisha, bariya bo ni abahiriwe, kubera yuko niko byagenze. Reka dufate nk'urugero, kera mu miryango y'abami niho haturukaga abami. Ni ukuvuga ngo umwami yaturukaga muri wa muryango, yajya gutanga agasigira umwami, mbese wabaga ari umuryango ucinyiye muri ubwo buryo.
ubona ko ari umuryango wahawe umugisha kubera ko abahavuka bose baba ari abami. Mbese inkomoko y'abo bantu ni inkomoko ya cyami, ariko uyu munsi tuvugana ingoma ya cyami yarahagaze, bityo n'abari muri cya kiryango cy'ibwami ntago bagikomeye nk'uko bari bakomeye, nk'uko twashoboraga kubivuga icyo gihe. Ntago bagikomeye, ahubwo bigaruriwe bunyago kubera ko iyo ngoma ya cyami yacitse. Ni ukuvuga ngo bwa bubasha bari bafite, bwa butegetsi bari bafite, bya bindi byose bari bafite byikubise hasi. Haleluya. Ubwo rero uyu muhanuzi aza akavuga ati dore wa muryango we urakomeye, n'amahema yawe ndabona yubatse neza, amazu yawe arakomeye, n'icyari cyawe cyubatse ku rutare. Kuba cyubatse ku rutare ni ukuvuga ngo kirakomeye, ariko uko byamera kose Kayini azakongorwa n'indimi z'umuriro, kandi nibishyira kera Ashuri bigarurire ibagire imfungwa. Ni ukuvuga ngo nubwo mukomeye, nubwo muhagaze neza, ntabwo ariko bizahora. Hari igihe kizagera ubwo muzaba mwarigaruye mwarabaye imfungwa. Niyo mpamvu rero mukwiriye guca bugufi. Ubwo duhagaze hehe ku Bayisiraheli kugira ngo tubwire babanzi bacu. Haleluya. Ushobora kubuhanganya n'abantu bo mu gisekuruza gikomeye. Bantu hari abantu tuba twita abanyamahirwe ku misozi y'iwacu, bakomoka mu miryango y'abakire cyangwa se wenda bifitiye ubwo bukungu bwabo bwite, yanakugirira nabi ukaba udashobora kugira aho urega, kubera yuko ujya kurega ugasanga urega ari uregera, ugasanga ndetse yanagutanze. Birashoboka cyane ko izo gahunda zaba zikiriho wenda mu isi y'uyu munsi, biriho pe. Ariko rero Imana iraje ikakubwira ngo uko yaba akomeye kose, imodoka yaba afite yose, inzu yaba afite yose, uko yaba imeze, niyo yaba ari etaje, wimutinya kuko igihe kigiye kugera ahananturwe. Haleluya. Ngo azakongorwa n'indimi z'umuriro. Haleluya. Ngo nibishyira kera Ashuru ibagire imfungwa. Haleluya. Ni ukuvuga ngo bizatinda. Ni ukuvuga ngo ubwa mbere bazabanza gukongorwa n'indimi z'umuriro. Ni ukuvuga ngo gucika intege gushya, iyo ikintu gihiye urumva ko kihinduka uko kitari kiri. Bazabanza kuva mu nzira zacu, ariko kandi n'ibisigisigi byabo bizahinduka imfungwa. Abo n'abanzi bacu. Bamwe ni babandi b'Amerika b'ibihangange mu mahanga, babandi nyine uvuga uti uyu nguyu yarazwi, wenda se yaranize, ushaka kubuhanganya n'umudokiteri, ushaka kubuhanganya kandi wenda wowe utarasomye, ugasanga nyine n'ingingo zikurengera wowe utazizi, ugasanga wenda umuntu ukurenganya ni n'umuntu ufite n'amafaranga, afite abavoka 2 cyangwa 3, wowe nta n'umwe ugira, ariko amaherezo ye ni ukurimburwa. Ushobora kuba ufite uwo nguwo abakeniti, babandi bakomoka mu miryango ikomeye, icyo bari cyo kikaba kibahesha uburenganzira bwo kugukandagira. Ariko muvandimwe ugana mu ijuru, Nyagasani arakubwira ngo azakongorwa n'indimi z'umuriro, ngo kandi nibishyira kera Ashuru ibagire imfungwa. Haleluya. Ni ukuvuga ngo bazaba imfungwa za Ashuru. Arongera ahanurira muri iki gisigo agira ati mbega ibyago, ninde uzarokoka ukuboko k'Uhoraho? Dore amato araje avuye i Kitimu, abanzi bazakandamiza Ashuru na Eberi, ariko nabo ubwabo imbere yabo hari imanga. Mbega ibyago, ninde uzahonoka ukuboko k'Uhoraho? Uhoraho yarakaye, yiyemeje kurwanirira Isiraheli. Noneho umuhanuzi akavuga ati umva, uko byamera kose n'abazabasha kubarwanya bakabatsinda, nabo kera bazarwanwa batsinde, imbere yabo hari imanga. Imanga rero ni ahantu mbese navuga ngo nko mu gisimu. Urabona iyo uhagaze ku musozi hejuru, hahandi hasi ho mu kibaya niho wakwita mu manga, ariko mu manga si mu gishanga. Mu manga ni ahantu haba hameze nabi, hari n'imikoki, tuvuga nko akenshi mu manga haba ari nko mu mashyamba,
ku musozi, noneho ariko hakaba kuri y'imvura igenda igwa ikazanamo nk'isuri, isuri ikazanamo ibintu bimeze nk'imikoki, ya mikoki rero ikameramo ibyatsi bikamera mbese ari nko mu mwobo, ariko kandi umwobo wacukuwe n'amazi y'isuri, mbese umwobo mubi. Iyo niyo bita imanga. Noneho rero bakavuga ngo nabo naho bazarwanya abo ngabo bandi bakabatsinda, ariko nabo imbere yabo hari imanga. Ni ukuvuga ngo imbere yabo nta kiza gihari, kubera ko batazahonoka ukuboko k'Uhoraho. Haleluya. Ntabwo bazahonoka ukuboko k'Uhoraho. Hari igihe ugira ibyago muvandimwe, uje kugutabara nawe akakubera agati tujya tuvuga ngo akati kadacanwa, nawe akakubera agati kadacanwa, akwamuriyeho wa muntu wari ukubarayeho, ariko nawe agakomeza kurenganya abandi. Icyo gihe rero n'ubundi nubwo amukuvanye, ariko nawe imbere ye hari imanga. Nuko rero Baramu warangije kuvuga ibyo ngibyo, arigendera asubira mu gihugu cye. Barake nawe anyura inzira ye arataha. Ni ukuvuga ngo Baramu yamaze kuvuga ibyo, yumva icyo yagombaga kuvuga arakirangije. Ni ukuvuga ngo ahanuye urupfu rw'abanzi ba Isiraheli, arabavumye. Haleluya. Arabavumye, avuze n'akaga kazababaho, arangije arahagurutsa aragiye. Haleluya. Barake nawe abonye ko bidashoboka, afata nawe iyo nzira aragenda. Ni ukuvuga ngo inzira ya Baramu ntabwo ariyo yabaye iya Barake, kandi nyamara baje bari kumwe, kuko uribuka ko Baramu yagiye kwakira Barake yagiye kwakira Baramu aza. Ni ukuvuga ngo binjira baza kuvuma Isiraheli, baza kuyisengera, baza kubaka izo ntambiro bari kumwe, ariko mu kugenda bafashe inzira zinyuranye. Kubera iki? Imyumvire yabo ntabwo ikiri imwe, ibikorwa byabo ntibikiri bimwe. Ku bw'ibyo rero ntabwo bumva ibintu kimwe. Muvandimwe ugana mu ijuru, birashoboka yuko waba ufite umuntu mutumvikana, wenda se wa muvandimwe wo mu muryango hari ukuntu yakubwiye ngo gira gutya, igihe utarabikora ukabutekereza, wenda akabatekereza ko uzamugarukira, akaba kiri muri byo. Ariko uyu munsi ijambo ry'Imana rirambwira ngo nkubwire ngo tuza kandi utekanira aho uri. Haleluya. Kubera ko Baraka agiye gufata indi nzira. Igihe we Baramu usubiye iwanyu, Baraka arafata indi nzira, aragiye, kubera ko ibyawe byamaze kumucanga. Haleluya. Byamaze kumucanga rero. Haleluya. Baraka rero aragiye, Baramu nawe aragiye, bombi barigendeye. Isiraheli isigaye hehe? Isigaye aho ngaho. Haleluya. Nguko uko rero abaturwanyije bazageraho, haleluya, bakaba batakivuga rumwe. Batangiye babyumva kimwe, bahagurukiye kutuvuma kandi babibona kimwe, ariko uko iminsi yagiye yicuma, Imana yagiye itera indimi zabo kunyurana. Uyu munsi rero ntabwo babyumvise kimwe. Baraka agiye arakaye kubera yuko Baramu atavuze ibyo yamutumye. Baraka arakariye Baramu, ariko Baramu nawe agiye asingiza Imana kuko yakoze umurimo we uko bikwiye. Haleluya. Bityo rero muvandimwe ugana mu ijuru, ndagira ngo nongere ngusabe gutuza. Nkubwira nti rero Imana irakuzi, kuko buriya Abayisiraheli ntabwo bigeze bajya guhangana na Baramu cyangwa na Barake, baba bari bibereye he? Mu gutuza no mu gusenga. Ariko noneho, haleluya, Imana yohereza umwuka wo kutumvikana hagati ya Baramu na Baraka, bityo impanuro ya Baramu ntiyanezeza Barake, bigeze ubwo Baraka murakariye. Haleluya. Amaze kumurakarira, yifuza ko noneho arekeraho agaceceka. Niba udashobora kubavuma, noneho wikomeza no kubaho umugisha. Nuko Baramu aravuga ati uko biri kose sinavuga ibyo Uhoraho atambwiye. Baramu rero niyo mpamvu yakomeje guhanura, kabone naho Barake bitari bimuryoheye. Ariko Barake nawe yabuze imbaraga zihava, kuko ayo magambo nubwo yavugwaga na Baramu, ariko yabwirwaga Barake kurushaho. Nguko ko Imana igifata ababanzi bacu ikabashyira hafi yacu tugakomeza kubabona, ariko mu by'ukuri bahabereye kugira ngo bakomeze barebe ibyo Imana iri kudukorera. Ku munsi wa mbere akaza, ku wa kabiri akaza, mbese Imana ikemera ko akomeza kuza kugira ngo akomeze yibonera ibyo Imana iri kugukorera. Haleluya. Barake rero yagumye aho ngaho kugeza igihe Baramu yarangirije kuvuga. Baramu arangije kuvuga, arahaguruka aragenda.
Haleluya. Bivuga iki rero? Bivuga ngo gahunda y'Imana nta umuntu n'umwe ushobora kuyivangamo. Haleluya. Kandi nta muntu n'umwe ushobora kuvangavanga ngo yibwire ngo iby'Imana azabivanga bishobore. Oya, Imana ijya yemera ko abanzi bacu baguma hafi aho ngaho kugira mbese ikanabongera n'igihe cyo kubaho, ariko ikabatera n'imbaraga zo kutava iruhande rwacu kugira ngo bakomeze babone iby'Imana iri kudukorera, bakomeze biyumvira amagambo y'umugisha ari kutuvugirwaho. Baraka yararakaye ntabwo arakishimye, ariko Baramu nawe ntiyagombaga guceceka Imana itaramucecekesha. Irakomeza iravuga, Baraka nawe akomeza guhonga, akomeza kumva ayo magambo. Mbese yahavuye ababaye cyane kubera ko yavugaga ati nta n'umugisha rwose, nta muvumo babahaye umugisha gusa, ariko uretse n'ibyo noneho bahindukiye bazanatwica bakadutsembatsemba bakatumara, ariko suriya muryango koko. Ubwo Baraka yari kuvuga ati niyo nahamagara kiriya kigabwa ni Baramu buze kinkoreye ibiki. Yageze aho yicuza impamvu yatanze y'amaturo, yicuza impamvu yabikoze, ariko Imana yo mu ijuru yari yemeye ko haleluya, ko Baramu haguma akabivuga kandi na Baraka agahaguma akabyiyumvira. Haleluya. Nguko ko rero inzira zabyaye amahari, iya Baramu ibiyindi, iya Baraka ibiyindi, kubera ko bari batacyumvikana, ntibari bagifite ururimi rumwe. Haleluya. Imana rero igivangavanga indimi ikabacanganyikisha babandi batugendagendaho, umwe yavuga ikintu undi ntacyumve, nuko bakarangiza baciye ukubiri, tukajya kubona tukabona ibitangaza byakoretse. Kumbe Imana yatatanyije Baramu na Barake. Baraka agiye arakaye, Baramu nawe arakaye, kandi buriya Baramu ni Baraka ashaka kwica, ntabwo yari kwica Abayisiraheli kurusha uko yari kwica Baramu, kuko yavugaga ati kiriya kigabo nicyo cyampemukiye, kuko ngo yasigaye akubita agatoki ku kandi avuga ati tu azambona. Ni ukuvuga ngo Baraka yarakariye Baramu kurusha uko yarakariye Abayisiraheli. Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo intambara yari isigaye hagati ya Baramu na Barake kurusha uko yari hagati ya Barake n'Abayisiraheli. Noneho ni ukuvuga ngo ba bantu baje, wibuke ko bahagaze mu kibaya bakareba Abayisiraheli hasi bakazongera kugira gute. Ibyo byose rero byarabaye, bunze ubumwe, bubaka intambiro, barasenga, ariko Imana ikomeza kuba Imana kugera ku munota wa nyuma. Haleluya. Nguko ko Imana idutabara, nguko ko Imana iturengera, nguko ko Imana ibigenza. Inkuru ya Baramu na Barake rero isa naho irangiriye ahangaha, kuko Abayisiraheli nubwo bakomeje nyine kugenda bariyanduje, kuko hano iyi nkuru ikurikirwa umutwe wa 25 uvuga Abayisiraheli basenga ibigirwamana. Urumva ko mu by'ukuri nubwo Imana yabarwaniriye, ariko ntibakomeje kuba mu bwiza bw'Imana, ahubwo bageze aho bava ku Mana batangira kujya basenga ibigirwamana. Iyo ni inkuru ikomeye cyane dushobora gusoma tukayumva, ariko naho tutayijyamo kuko yo ntago turi buyijyemo, hari icyo tugomba kumva. Nuko twebwe turi abantu b'ijosi rishingaraye, iby'Imana dukorera ntago tubiheraho ngo tuyisingize, ahubwo ugasanga iteka turashaka kuzana n'ibindi, turashaka kugira ngo bihaze n'ibindi. Ngiki cyo Nyagasani atishimiye kuri twebwe. Muvandimwe ugana mu ijuru rero, uyu munsi tugiye guhagararira ahangaha tureba ukuntu Imana yadutabaye ikaturengera, ariko twebwe tukaba twarayituye gukanura amaso no kudashaka kuba abana beza. Uyu munsi rero buri wese muri twebwe nafata umwanzuro avuga ati rero Nyagasani, abanzi barahabaye, barantitije, nari naragize ubwo bariko warabatsinzura bavanaho, none Mana nanjye mpimbaraga. Haleluya. Saba Imana imbaraga zo kuva kuri abo ngabo warurangamiye hahandi warebaga. Saba Imana kugira ngo ihakuvane, saba Imana kugira ngo ikuvane mu bwoba, saba Imana kugira ngo ifunge amaso yawe udakomeza kurangamira ikigeragezo, ahubwo usingiza Imana wirengagije bya bindi byose. Kandi Imana numara kuyisingiza nayo izakwishimira kwihera umugisha. Imana iguha umugisha rero muvandimwe nkunda. Hanyuma rero dukomeze twumve ko Imana iri mu ruhande rwacu. Haleluya. Kandi ntacyo dushobora kuba turi kumwe n'Imana ishobora byose. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.